Hello Love Vendettas, this is Derek again. Ntekereza ko uburibwe ni kimwe mu ndwara zikira, cyane cyane iyo wihaye umwanya ukabona ko ibigeragezo byawe cyangwa se inzira zawe zifunze, washobora guhangana nazo ukazifungura ukoresheje amaboko yawe. Imitego uzahura nayo ni myinshi, nta nubwo iteze guhagarara kugeza umunsi uzasubira mu butaka. That's why nkunda kuvuga ngo before ibindi byose ukora, jya ubanza wiragize Imana, uyereke yuko ubuzima bwawe nyine nta wundi uhari. Ariko se reka mbibarize, tujye twanariza nk'abantu bakuru, natwe turebe mu ntambara twagiye turwana from zero to up. Twibaze ngo where is our power? Nothing, nta zihari. Nta mbaraga zacu zihari muri ibi bintu, ni umugisha w'Imana n'akaboko k'Imana. Kubera yuko yabishatse biraba, itabishatse ntago biba. So why not? Tutagomba kwanariza none ngo nyuma tubibyaze umusaruro. Nkwibwirira akantu gatoya, mbabara ntukajye wiheba, kubera yuko ibyiza biri imbere. Kandi reka nkubwire, nkunda gukoresha ijambo ngo ntukiheba, ahubwo ujye ufacing ikibazo cyawe muhangane, ntukajye ugira ngo ni imikino. Oya, kubera yuko hari igihe kizagera nurangiza nawe wicare wiseke, vuga ati se utu ni twa tubazo burya najyaga mbona nkanga gufacinga ngo umpangane natwo. Oh, kubera yuko ibi biroroshye, ikibura ni twebwe gusa kugira ngo tugire umutima ukomeye, tube abantu ba nyabo, tube abantu bafite intego runaka. Kubera icyo ugomba kubaho mu buzima bwa mugenzi wawe, ibyo mugenzi wawe akoze ukumva ko nawe ari byo wakora. Oya, buri muntu afite gahunda ye, buri muntu afite ibyo agomba gukora. Ikorere ibyawe bibe bikeya, bibe bibi bishimwe n'ibishimwe. Icya mbere ni uko umutima wawe unyuzwe, icya mbere ni uko umenya neza ko ibintu wakoze byanyuze mu nzira nziza. Kubera ko ndakubwiza ukuri, ni amahoro y'umunyabyaha nayo. Ntabwo niba mvuze ibyaha mvuze ngo gusenga ngo ni ukudasenga. Oya dia, hari byinshi abantu bakora bivamo ibintu bidashimishije, yaba imbere y'amategeko, yaba imbere y'Imana. Ariko se reka twanarize, ubuzima bwagiye buduha amahirwe menshi, bwagiye buduhereza byinshi byo gukora. Njye ngaruka ku ijambo, ababayeho nabi kuturusha, kubera ko nibo banye spira kuguma ndi up. Wakibaza ngo ni iyihe mpamvu? Byibaze kuko biranakwiye. Ese ni kangahe tubona abantu benshi bagerageza gufayitinga ngo babeho bikanga? Ugasanga uyu munsi umuntu yari umunyonzi, ushobora gutangira ari umunyonzi agakora cyane akagera kuri moto, umumotari akageraho bukanga nabwo agasubira ku bunyonzi, ariko agakomeza agafayitinga. So you ugifite amaboko n'amaguru, umeze neza, nta kibazo na kimwe ufite, warangiza ukicara ari ukigunga, ukabaza Imana ngo why me, what you say, why me? Sinjya nshaka gufata ijambo ku wundi muntu, kubera yuko buri muntu afite story ye y'ubuzima bwe bubabaje cyangwa bushimishije, ariko ntekereza ko uri muri ibeshye. Don't lose your chance man, ujya kuluzinga amahirwe yawe ubaza Imana ngo kuki wandemye gutya, kuki wandemye gutya, yakuremye gute? Kandi ufite amaboko n'amaguru, wigeze uvuka ugasanga ufite amatwi atatu, amaso ane ndetse n'amaguru atanu, byibura si wavutse ufite imitwe irindwi? Oya, why not? Noneho utangiye kuvuga gutyo, kubera icyo utangiye kwiheba? My dear, keep going to work, kubera ko I'm not here kugira ngo nkubwire ngo urekeraho. Oya, urekere ibiki? Ibyo ni byo abo bantu bakwanga bashaka kubona, bashaka kukubona umeze nk'ingegera. Kandi ikintu gitangaje, nabo bashaka kukubona uri ingegera, bazakubona uriyo nibarangiza nabo ubwabo bibababazi. None se ubwo mwese mwarekeyeho, why not? Rigarika mbabwire dia, ukore nabi ukore neza, nta n'umwe uzi ejo ngo bimeze bite, nta n'umwe ureba hazaza. Inzira z'Imana zirenga igihumbi, iyo wabitekereje neza usanga mu nzira zose ubayemo nta n'imwe wihigiye. Mu mbaraga nkeya tugerageza gukoresha, ntekereza yuko tugomba kubikorera. Ndacyari this Derek again, isi ni karumu udapfuye uzabona.